twabazaniye rero imipira mwebwe mugize umuryango wa Chano Natasha Kiza. Nizere yuko mu byukuri muranezerwa kandi mukagubwa neza kubwo kwambara uyu mupira usobanuye ibintu byinshi cyane ku muntu waba ufitiye amarangamutima. Ni ikimenyetso kidasanzwe uba umweretse yuko mu byukuri warangije kumwimika mu mutima wawe. Uyu mupira rero dushobora kubagezaho aho mushobora kuba muherereye hose, waba uri Kigali hari nimero ndaza kuguha, ndetse niba uri mu ntara nabyo hari nimero ndaza kuguha wabasha kuba wahamagara cyangwa se ukohereza ubutumwa bugufi kugira ngo ubashe kugeraho. Wanyandikira kandi kuri Instagram na Facebook nabyo kugira ngo umbwire niki washimye muri impira kugira ngo ubashe kukugeraho. Murakoze rero, mushyigikire iyi channel mwambara iyi mipira mu by'ukuri kugira ngo twamamaze urukundo twubaka umunsi ku wundi aho kugira ngo rusenyuke. Murakoze rero, mugire ibihe byiza, mwibukiye kugura imipira uyu munsi.